amen hariluya umunezero mwinshi muri iki gitondo uri guhabwa aka kanya ko kuba twagira icyo tuganira mu ijambo ry'imana amen twarabisengeye kandi twarabyiteguriye kandi udashima imana ko

in uburenganzira own uratambuka ukiha kubera ko uri umwana muri urwo rugo amen rero ndashaka kureba umwana mu rugo uri hano muri iki gitondo ninde we wumva ko ari umwana mu rugo hano muri iki gitondo hari abana muri urwo rugo rwa data bahari muri iki gitondo ntabwo mugomba rero kwiyumva nk'abashyitsi yego ushobora kuba umushyitsi muri new hope ariko nturi umushyitsi kwaso amen ndagira ngo rero twese twumve ko turi muri uwo mwuka umwe nta mushyitsi hanyuma tuze gusanga ijambo ry'imana amen hareruruya ndashaka kubona turi kumwe amen

muri ezekiya ibice mirongo itatu ibice 37 avuga guhanurira amagufwa yavuze ibintu byinshi hanyuma avuga eta itorero cyangwa se na state ya irimo mu buryo bw'umwuka ndetse na stete yacu New York ukwihagaze yatanze statistics menshi agaragaza akakarere turimo gahagaze Over New Hope, and, not New Hope, but New York, and how our state stands. Uh, and said, it is our responsibility to preach over, to speak. So this morning, we want to share about prayer. muri umwe mu mawokishopu inagiyemo yari hejuru yo gusenga the wokishopu i atended was about prayer hanyuma umukozi w'imana atuganizaga yavuze aya magambo aramfasha cyane and the serivant of the lords spoke these words the blest me yaravuze ngo hatariho gusenga he said that without prayer zose z'itorero turimo twubaka preaching zaba ari ubusa establishing missions ni uva mu mwuka wanjye nemezanya n'ibyo yavugaga gusenga rero nibsagaciro mu gihe henshi rero yari kuri iyi si hari abantu nabo biyumvishemo iyo nyota yo kumenya uburyo ki basenga intumwa ziwe ziramwegera ziramubaza ziti mwami tujye dusenga duti his disciple his disciple got closer to him and said ''Lord how should we pray'' it was a good question amen hanyuma hariya muri matayo ibice bitandatu aho tumaze kuvuga isengegisho ry'umwami ibice bitandatu ahereye ku murongo wa gatanu ariho nifuza ko duhera matthew the prayer we just said

nti mukamere nk'indyarya ntekereza ko yabivuze yirefera kuri indi egisipiriyanse yari ihari muri icyo gihe amen arababwira ngo nimusenga, musenga ntimukamere nk'indyarya nkuko ngo bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi Because they like pray, praying, standing in synagogues, <laughs> and on the streets so that people can see them. <laughs> and he told them, those who do such way have already have their rewards. <laughs> so let's be real. Before we say the Lord's Prayer. Since, I'm not sure how long it has been since. Since you've been served and how long have you walked with the Lord. But when you pray. When you are praying. Motif. Motif. cyangwa motivasiyo ituma dusenga ni iki kigutera gusenga ni iki kigutera gukunda umwami. amen n'udusenga ntitukamere nk'indyarya izi ndyarya cyangwa se ni abantu ngo bavuga kimwe bakaba ikindi Hypocrites, you know, are the people who say one thing but believe in the other. How do you stand in the Lord? He also told them to not be as pagans. Amen. Amen. In the house of the Lord, it's possible to have pagans as well. Amen. Amen. ntimukamere nk'abapagani ni utu bupagani asenga izo ni ibyiciro bibiri yesu yavuze ngo twirinde kuba zo hanyuma ku murongo w'icyenda arababwira ati nimuje gusenga mwe mujye muvuga muti mwana wa twese uri mu ijoro izina ryawe ryubahwe And told them on verse 9: When you pray, say these words, Our Father in heaven, hallowed be thy no your name, and your kingdom come. And so I wondered and I asked myself, why did Jesus choose these words? i kno and i belleve de jesu hadi mesage behind his wodi man adatawe izina ryawe ryubahwefad inheven yuwohorl name be honered nk'abana b'ubwami rero azikin azikirin ofu kingomu amen amen harimo uyu mubano data disi rileshonshipu fadar nahoze mbitekereza ndavuga nte ese ubu ni

guhimbahimba kugira ngo agire icyo a nkuraho mpamya ko atasiko bikwiriye hari n'aho yavuze ngo ababwira ngo ntimugasubiremo ntibugasenge musubiremo amagambo mwibwira ko aribwo mwumvirwa kubera ko so we areba aho iherereye because because jesus told them do not repeat yourselves because your nimutaranabivuga webamaze nkuko mpamya ko uyu munsi uriya umuhungu wanje atarazwa ishinga no kuvuga ati ndambara iki ndarya iki ni nako mpamyako mu gihe mfitanye umubano mwiza na data ntagomba kuba kugira ikibazo kuri ibyo bintu

Your father in heaven who already know what you need before you ask will reward you, will give you. Amen. Amen. And so here it emphasizes, your kingdom come. As children of the kingdom. I think about these going back in Genesis. Aho. Where Genesis verses 1, Aho, chapter 1, verses 28, the the Bible says, God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish and the sea, and the birds of the air, and over every living creature as they move on the ground. reka tugaruke mu bwanu muri plan inisiyare y'imana ni uko iri mu ijoro imaze kurema isi yatekereje kurema umuntu uzaza gutegeka ku isi imana itegeka mu ijoro igabirisha abantu biravuga ngo mugende mutegeke yabivuze zose ariko umwana w'umuntu amaze kuva mu cyaha ubwo bubasha tuba nk'ubu bwambuwe hanyuma yasagaruka kuducunga agarura ubwana icyaha cyatwambuye ubwo bubasha hanyuma yasagaruka kugarurira agarura ubwana i bw'imana rero mu bwami yari arimo yamamaza hirya no hino arababwira ati mujye muvuga ati ubwami bwawe buze nk'abantu rero twari twaratakaje ubushobozi bwacu mu itangiro yari yagarutse kutugarurira ubwami bwacu kugira ngo tubukoreremo nk'abana b'imana rero dufite inshingano

amen ibikorwa byacu rero nk'abana b'ubwami bigomba kuganisha mu kwagura ubwami hariho urugero rwiza nifuza ko dusangira ruri muri ruka ibice bine naho yesu yatoranyije tutaragira aho ngaho mu kwagura ubwami hariho ubwami bubaho hari uko ari ibintu bitatu biriya plusi hagomba kubaho umwami hagomba kubaho ahantu And before we read the verse, you know that the kingdom, in order for the kingdom to exist, there has to be a king, the place, and the people of the kingdom. We have no reference here in America, but you know that there has to be a place, the people, and the king to be a kingdom. Amen. Amen.

babiri babiri abatuma mu midugudu ahantu ahantu hazwi arababwira ngo mugende aho babakira amahoro yaje muyahasige mubabwire ko ubwami bw'imana buje bubegereje hanyuma mukiza abarwayi musengera abarwayi barwaye mukiza abarwayi So they went as Jesus told them. They brought back the news that is powerful. So when the yes. disciples came back, they were jumping up and down saying, even the demons listened to us and they went away in the name of Jesus. Amen. Amen. aba badayimu rero ijambo rero ni ubwami burimo bukorera mu bundi yesu yazanye ubwami hari ubundi bwari buhari ubwami bw'umwijima hanyuma nawe wemubwira ati mugende hariho ibiranga

which means that wherever the kingdom of god arrive what is seen as sickness the demons they all run away or chased away amen amen hanyuma kize the heal was, well, the sick were healed the demons were chased away ingwara nabo gamirero so let's see our in the kingdom ese izo mbaraga Yesu uyoherezanyije intumwa ze ziracyari muri twe the power jesus sent with his disciples are those powers still with us izo mbaraga ziracyari mu itorero are those powers still with the church ese nta bintu bimeze nk'uko kuremererwa biri mu bantu it is possible we still carry a burden

nk'itorero rero nk'itorero twizewe n'imana guhagararira ubwami bwayo ese aho turimo turahagarara mu nshingano zacu nk'uko bikwiriye yarababwiye ngo umuhana muzinjiramo bakabakira amahoro yanjye muzayahatange

Peace you can give and peace can be taken away. Jesus said, leave my peace, but if they don't welcome you, take it with you. It will go with you. It's beautiful to kakumezanya go supporting each other. But the the very main purpose of God for us is to, to expand his kingdom. aya mahoro twamenye aya mahoro twakiriye tugomba kuyajyana hano hanze iyi si iyi si ikeneye amahoro iyi si ikeneye amahoro hareruwa rochester ikeneye amahoro singiye kujya kurondagura ibiyiboshe birimo muzi namwe bikeneye abagabo n'abagore nk'amwe abana b'ubwami gusohoka hanyuma mwagaruka mukaza mwishima mutera hejuru umuti n'abadahimoni babumviye nk'iki menyetso cya buriya bwami bundi gutsindwa izuba ntibikwiriye mu itorero ry'imari abantu hanze aha bararushye hareruye abantu hanze aha bararushye si hanze gusa abantu no mu itorero bararushe hakenewe abasore abagabo inkumi n'abamama There is, a need. There is a need of men and women, children, people who are carrying this responsibility wanting to expand the kingdom of God. fada yawu kingdome kamu ubwami bw'imana aho buri nta ndwara zihaba ubwami bw'imana aho buri ziriya ntambara zose zirashyira isi yacu ikeneye amahoro isi yacu ikeneye imana yego itere imbere isi itere imbere yesi let the world advance ariko idafite imana izakomeza imerauko imeza uko ariko nitwemerera imana igakorera muri twe tukaba intumwa za zindi zagiye ku misozi inzu ku nzu babakira amahoro y'imana akaguma muri bo ni twemera tukaba nk'abo bantu amahoro aratemba muri rochester ubwicanyi burashira ubwicanyi burashira ubukene burahunga kunywa kw’ibiyobyabwenge bwenge mu kubera ko ibibazo byose bikorwa kubera ko hari amahoro abuze mu mitima y'abantu Let's make a step forward, forward as a church of God. Let's make a step forward. Let's stop being very comfortable in our seats. But let's go outside. The world needs us. The world needs our us. Your neighbor needs your you. Brother, your brother, your family needs us. Our you. area needs us. Hallelujah. Hallelujah. muri ruka ibice bine byifuza kudusoma yesu agiye gutangira minisiteri yiwe ku murongo wa mbere ibice bine murongo wa mbere yesu yuzuza umwuka wera avamo kuri yoroda hanajyanwa n'umwuka mu butayu amarayo iminsi mirongo ine ageragezwa n'umwanzi muri iyo minsi ntiyagiraga icyo arya ni uko ishize arasonza ku murongo wa cumi na kane yesu asubira igarira afite imbaraga z'umwuka inkuru ye yamamara mu bihugu byose Verses 14 Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and the news about him spread through the whole countryside. Remember when Jesus was baptized, the Holy Spirit came to him. ni byiza yuzura umwuka wera ariko ivyo ntivyari bihagije ku murimo wari umutegereje hanyuma ngo ajanwa mu butayu amara iminsi mirongo ine yakoraga iki itorero ry'imana yarasengaga ngo agarutse ntabwo yagarutse uko wagaruka yuzuye imbaraga z'umwuka yagiye yajanywe n'umwuka yagiye yuzuye umwuka ariko agaruka yuzuye imbaraga icyo ni co ry'imana dukeneye dukeneye imbaraga z'umwukahalleluya dukeneye imbaraga z'umwuka nu nk'uko byari bisanzwe

Thirty first, mm. Jesus told the the person filled by the demons, be quiet, and Jesus said, Come out of him. Then the demon threw the man down before before them and came out without injuring him. Uh, I injuring know that when you are saved, the Holy Spirit comes and works. icyo ni kimwe ariko gukorera mu mbaraga zayo nawe ni ikindi aricyo tugomba guharana nk'itorero kuba umukristo udashobora gusengera n'igicurane ngo gikire aho ni wa mukirisita wuzuye umwuka gusa ariko hariho hariho igiciro ugomba kwishyura yesu amara iminsi mirongo ine hanyuma ngo avayo yuzuye imbaraga z'umwuka wera ngo abumbuye akantu ari mu iteraniro abantu ngo batangazwe n'ubuhanga n'imbaraga amagambo ye arimo asohokana hanyuma ngo dayimoni avugiye hagati mu iteraniro aramucaha dayimoni aruvrae izo mbaraga turazikeneye mu gihe nk'ikimen si ibintu hari sakrifisi tugomba gukora nk'itorero ese ubuzima bwawe bwogusenga buhagaze bute How is your prayer? Life? See how your, your week is. From Monday to Sunday. What, what is the time that you give for prayer? How much time do you spend praying? nta mbaraga bizogera ndabashishikariza rero gufata umwanya mukitoza gusenga dusenge kugeza ubwami bw'imana bwimitswe aho dutuye bwimitswe mu miryango yacu dusomye mu gutegeka kwa wa kabiri haravuga ngo maze abantu bitewe n'izina ryanje niba niba n'abaca bugufi bakihana inzara zabo bakangarukira nzabuva ni mu ijoro mpanuke mbakirize igihugu icyo cyanditse ururabyo cyo mukizi biradukwiye ko nk'itorero biradukwiye ko nk'itorero duca bugufi binyuze mu masengesho amasengesho ari seriye seriyisi peyeri amen atarayidini hari noti foru jasine hahandi twasome haruguru dogiteri ngo nguzoga ndemo uwawe wikingira abantu batareba go in your home and pray where people are not watching ayo ngayo niyo akenewe ibicaniro zo mu mago ibicaniro zo mu mitima dusenge tubona ubuzutse buza hano hantu and see the revive of kamennesion birakwiye ko dusenga atorera imana gusenga ni ibyangombwa ndizera neza ko imana irimo ihagurutsa abagabo n'abagore abasore n'inkumi bagiye kwikorera uwo mutwaro bagiye guhaguruka bakanihira uyu mujyi iki gihugu cyacu ubu bwami bw'imana duhagarariye kugira ngo bwongere busubire ku maguru yabwo arizo mbaraga birakwiye ko tugira imbaraga z'imana hareruwa ubuzima bwawe buzaryoha nibubamo amasengesho

ibitazokugeraho ubera kuri ubwami bw'imanatwemereye umuco w'isi ariko birakwiye ko dusubira ku rufatiro dusubire ku rufatiro dusenge amahoro y'imana akwiremumitima yacu mu miryango yacumukarere dutuyemo haleluya ndagira ngo rero twese duhagaze tuze gusenga dusoza uhoraho mpande yanjye ntabizi ko nta buryo buriho two kwiga gusenga usibye gusenga birakwiye ko duhaguruka tugasenga tugashaka mu maso hawe aba bene data bumvise ijambo ryawe kuri uyu munsi ndasenze ngo mwami rigari mu mitima yabo hanyuma kuze ukuze inyota yo gushaka ukuze inyota yo kunyotera no gushaka mu maso hawe kugira ngo tubone ubuzima bwacu buhinduka imiryango yacu ihindurwe nawe akarere kacu dutuye mu gahindurwe nawe amahoro yawe amanuke ature aha hantu warabuze ngo babiri aho batatu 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 aho bazaterana mu izina ryawe uzamanuke ubana nabo turifuza kubona umanutse ukabana natwe mu miryango yacu mu karere dutuyemo niwaza ukabana natwe amahoro yawe azagwira turifuza kubona amahoro yawe arenze uko twayatekereza atwara imitima yacu muri wowe Ha umugisha buri wese wageze ahantu uyu munsi n'uwumvishije ijambo kandi ugiye kuritahana karikomeza ku bwa kirisiyo yesu Amen. In Christ, Amen. Yes, God bless you.